Please subscribe to my YouTube channel, Gabasiki Comedy. Aha, nabyumvisha uko wiriwe ntago ari neza abazungu muri kugenda. Mwe mwiriwe neza rata abakristo bavandimwe. Kiribwe mumva. Bayicari ku mwangunzu. Mwiriwe neza abakristo ndababyiza ibyo muri kwigira, ndababyiza ndabaha abantu. Ingize ahubwo ngo uratubyiza inane na rimwe. Oya turebye tugiye kureba Kareba mu gitabo n'unyo y'inkoko cyanditswe na Luka. Kari Lukanisco cyangwa Bibiliya. Hamwe mwumvira cyangwa muki wanyu kwa banyoko. Muzi ko muri mu rusengero rw'Imana mwanjye. Wabyindi ndagiye muri kumvikana. Nguwo nawe wimutiza ayo masatani. Urujye yifashe nk'imfubyi y'injangwe. Dore wagira ngo mwaje kaburaye. Gapumbaza amayabu kibombe. Mu gitabo haranditse ngo isi ijya kuremwa buriya. Ariko wari uhari icyo gihe. Oya hari uwayiremye. Ndi kumva ubivuga ngira ngo wari uhari. Ariwe mwaje kwamamaza ahangaha. Wasangaritse kiri kwamamaza se hari ninde bagiye gutora. None uraha muri urusengero uje kumanika. Ahubwo muri iki gihuru naje guca icyari. Ahangaha ni mu rusengero. Aracyari publicity. Ahantu bujya ntago haba urusengero kubera yuko hubatse. Ahantu hose uburi uri kwamamaza inkuru nziza y'Imana. Ni mibi bikundya rusengero. Je naho ndi kwamamaza. Uri kugira ute? Ndicaye. Tawe ugi wanyu rero. Naho ngiye. Mvugire ngo haleluya. Muvuge ngo haleluya. Nayo mvuze. Vuga ngo haleluya wakiza. Havugisha induri birenge. Nibyo ngibyo. Ndagira kirimarima. Ubundi se iki kigo kiri kuza kunyicara inyuma siki kunyanduza. Se kirisi twihishemo gusa. Baho shaka. Muvuge ngo haleluya mwabizimu. Genda uje kubwiriza. Aho ngo niho waruta. Ariko se ubundi mwaba kukamase mwe. Iba turi mu rusengero naho twaje gusenga. Mu gihuru weho. Ndi kubona ndazani ikibafasha. Ubwo se reka tubivuge. Ko Yesu yuriraga imisozi abwiriza. Wari uhari. Ubwo nari mara ariko ndabisoma. Yuriraga imisozi ngabwiriza. Noneho ibyabayeho byose bizabari ko wari uhari. Suzi barayurira ni ibiti. Ntumwazi. Kamubaza ikibazo kimwe cy'amarimo. Wemera ikintu kubera ko cyabayeho uhari naho bari barimo. Bari barimo baramaze. Ntago numvishe ziba. Wemera ikintu kubera ko cyabayeho uhari. Ntacyo nemera ugira weho ntabyo ndemera ntabwo. Ubuze icyo usubiza. Vuga kavuga idahirindi. Bivuze ngo uri ikizazama. Ariko se paste. Ngo Satani yabyicayemo gonga muri urusengero turagendana cyatubanze tubisura. Tujya hehe ko twicaye. Kubona twabisohora. Turicara ahubwo muradusoreye ko turi hanze. Hamwe rero mwumva ijambo ry'Imana. Dusora mu Rwanda. Rwatwo rwanyoko. Ahubwo arasokuru wawe. Aradusora mu gihuru. N'urwanyoko. Wewe wicaye mu rwanyoko mu rwanyoko kuri wawe. Wabyira umuntu ngo nasohoke hanze kandi n'ubundi yasohotse kare. Muhame cyangwa abantu tujyane hamwe mwumva ijambo ry'Imana. Paste. Amasengesho y'abasaba ikinya. Ndindagire ndagara. Mbese ntago wazishobora. Nanjye ndi kumva abanyarwanda. None habonye urubaga rwo kuvuga yari imbuma. Ahubwo manza yari ubugari. Nonaga. Ahubwo tureka ibyo tubanze dutera gakora. Kiro cyamagana ne yakigondera. Yakigondera. Najyana nibeshye. Ibyo utera gakora tubyine tubanze twumva ukuntu Yesu agira neza no kuba turi ubu ngubu hari. Ejo hose se wandindagire. Ahubwo nakazi kikagira neza nagari Yesu. Ndi cyane. Weko. Mutuze twumvikane. Ndi kubona noneho nangiye kubajyana neza muri byo bimeze neza. Utangiye kuzana udushyu. Kumva ariko Imana atari icyamamare. Cyanwe mu muriro. Imana ni icyamamare. Cyamamare se uyatuza niba ushaka kubyina twongera tubyina kandi ariko bugufi twumve ibyo Imana yadusezeranyije tugomba kujya dukora kandi kubirenga. Ariko ufite ubwoba. Dore urenze mikoro iri hano. Nje ntabwo bafite. No kuba ndi kuvuga ijwi ryanjye mukaryumva mikorera. Ni ukubera Imana. Namara pasi. Zandi ndagira amashitana atangiye kugabanyuka. Nanjye ndi kubibona. Ko ntimbesire. Ariko no uri kuyagabanya. Ambesire we nkubita. Umva ukuntu nyine tuje kuvuga. Nje ndabona ibintu by'amasengesho y'uyu munsi. Kabone rubi. Kaburizwamo. Ninde ushyigikiye? Ngo rwani njyewe. Kaburizwamo. Tukongera tukabyina akaziki tugataha. Bivuze uti ushyigikiye mu mafuti. Ubwo iruhande rwanjye ndi gukunegitana. None se
ndasengera abangaba bari hamwe ibisazi baje genda nawe ukora ruhande rwo hindukira amabere ubwo duhari imbesire zazanaguhita uku kuguru kuri aba bakuramo niyo kotsa n'ukuri kose niyo guteka niyo guteka ubu suko ngano cyo wankuramo inyama yo kotsa niyo guteka ntabwo twaziteka rimwe ngo ni iminsi 3 Yesu ariko Yesu vuga hamwe tubyina kandi kaziki korasi twitahire n'ubundi mwanze ko tusomeva ijambo ry'Imana nawe nicyo uri kudushukisha dushukisha tuzikira turi kugera muri weko